gutera imbere. Hello, hello my friend. Umuhungu wanyu Patrick ugarutse. Hano rero nkuko mubibona dufite ikizamini cya leta. Ni cy'umwaka wa 2021. Iki kizamini rero n'abana cyane cyane mwiga muri Toronkome mbamenera ibanga ryo gukora ikizamini ukuntu mwajya mubikora mu buryo buboroheye butabagoye. Ikintu cya mbere urabanza ugasoma ibibazo byose. Amara gusoma ibyo bibazo uko byagenda kose ubonamo ibyo uri kumva. Ibyo bibazo rero bimaze kubona harimo ibyo uzi n'ibyo utazi urabanza ugakora ibyo uzi, hanyuma rero ibyo utazi ubigarukaho nyuma usoje bya bindi byo wari uzi. Nkuko rero mubibona uramutse uhereye ku cya mbere kandi utabyumva byagutinza igihe cyo kurangiza kwaka udasoje. Mbabwira ati muzajya mukora muri ubwo buryo mbabwiye. Ubaye ukunze kino kiganiro cyangwa wakora subscribe kuri iyi channel hanyuma tugakomeza dutwika. Hello, hello.